Umugani w'Ikirura na Bwiza. Habayeho umukobwa w'inkumi akitwa Bwiza kandi akaba mwiza koko. Umuntu wese wamubonaga yumvaga amukunze, ariko nyirakuru akamukunda by'akarusho. Bukeye nyina aramubwira ati: "Enda iyi fu n'uru rwabya rw'amavuta ubishyire nyogokuru kandi ntutinde mu nzira cyangwa ngo urangare, wibuke no kumuntahiriza." Nyirakuru yari atuye hakurya y'ishyamba, arigezemo ahura n'ikirura kiriyoberanya. Bwiza ntiyabimenya, kimuramukije arakikiriza. Kiramubaza kiti: "Uragana he?" Aragisubiza ati: "Ndajya kwa nyogokuru." "Umushyiriye se iki muri iyo nkangara?" "Mushyiriye ifu n'amavuta yo kujya arungisha." "Nyogokuru wawe atuye he?" "Atuye hakurya y'iri shyamba, ni rwo rugo rwa mbere uhingukiraho." Ikirura kiriyamira kiti: "Mbega umukobwa mwiza! Ariko se ndamuhabwa n'iki ko numva hafi abantu basa ibiti? Yewe henga nigendere." Taritari no kwa nyirakuru wa Bwiza. Kimutangayo, gihondagura ku rugi. Umukecuru abyumvise aravuga ati: "Yewe!" Ikindi kiti: "Ni Bwiza nkuzaniye ifu n'amavuta." Umukecuru ati: "Cyo injira nta mbaraga mfite zo kubyuka." Ikirura kirakingura, kiraboneza no ku buriri kimumira bunguri, kiryamira ku buriri bwe kirimiramiza. Bwiza ngo agere kwa nyirakuru asanga umuryango urarangaye, ati: "Ko numva ibikoba binkuka?" Araboneza no ku buriri yorosora ikinyamaswa agira ngo ni nyirakuru. Agize ngo arajya kumuramutsa, yumva atari we akoraho, cya kinyamaswa kimwirohaho kiramumira. Hanyuma kiriryamira kirasinzira, kiragona cyane kuko cyari kijuse. Umuhigi arahanyura yumva umugono wacyo ati: "Ni wa mukecuru w'aha ugona?" Nibwo yinjiye mu nzu ku buriri asanga ari ikirura. Icyo kinyagwa yari yaragihize cyaramunaniye, yanga kukirasa, maze yenda inkota ye agisatura inda, maze amaze kugisatura asangamo wa mukecuru n'umwuzukuru we, abakuramo ari bazima nacyo kigwaho. Si jye wahera hahera umugani.